che sa scimne viene data. Amen. Ah, tu scimmi Imana ya Abrahamu, Imana Isaac, Imana Yakobo. Itugerere muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryayo. Ah, iyo wa mwanya tuba dutegereje. Ah, mwanya duha agaciro. Ijambo ry'Imana turarikunda kuko ni ibyo kurya. Ibyo kurya by'ubugingo kandi riradufasha. Riradufasha kuko ni byo rituyobora muri uru rugendo. Uru rugendo rwa Gikristo. Turushobozwa no gutunga ijambo ry'Imana no kurikunda cyane ariko no kuryumvira. Urugendo rujya mu ijuru turushobozwa no kumva ijambo ry'Imana. Kubera ko iyo tutumvira ijambo ry'Imana urugendo tuba tutari kugenda neza. Imana ishimwe rero yongeye kutwemerera kubyumva uyu munsi mwiza Imana iba yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Tunejejwe n'Imana mu mitima yacu rero kubw'ijambo ry'Imana Imana yateguriye. Ndizera ko riri budufashe, ndizera ko riri buturyohere, ndizera ko riri budusubize mu ibyiringiro, ndizera ko riri buriri butwungure ubundi bwenge, riri butume dutera indi ntambwe, riri butume tugira aho tuva naho tugera. Imana ishimwe. Mbere yo kurisoma rero reka tubanze duseke. Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, turagushimye. Turagushimye ko tugejeje muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Turagushima ko wabaye iruhande rwacu ukaturinda. Turagushima ko warinze bene data mu mpande enye z'isi. Turagushima Mana ko tugihumeka umwuka w'abazima, icyubahiro ni icyawe. Turagushima ko uri mu ruhande rwacu. Turagushima ko tubereye maso. Turagushima ko ari wowe bwihisho bwacu. Turagushima ko ari wowe ubuhungiro bwacu. Turagushima Mana ko watugize abana bawe. Turagushima Mana ko waduhaye Yesu ngo adupfire ku musaraba, atubere ishungu, aduhuze nawe Mana, aduhindura abana bawe. Ibyo biratunezeza cyane, bikadushimisha. Kwitwa abana bawe Mana biratunezeza kuko ni iby'igiciro, ni iby'umugisha kuba turi abana bawe. Bituguye neza, turabinezerewe Mana, icyubahiro ni icyawe. Kuba uri Data ukabuturebera mu maraso ya Yesu ukabutwishimira Mana, ibyo biratunejeje. Tugeze mu mwanya mwiza rero wo kumva ijambo ryawe Mana. Ntaba ari njyewe urivuga, ahubwo aba ari wowe. Icyo washatse kubwira ubwoko bwawe Mwami, bacyumve kandi uduhe kumvira. Urakoze rero, duciye bugufi tugushyize hejuru Mana. Icyubahiro cyawe Mwami gikomeje kiganze isi. Ni ukuri abantu bose bamenye ko uriho kandi ko ushobora byose. Turakuzamuye rero, tuguhaye icyubahiro, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo Imana yampaye uyu munsi tugiye kuganiraho mu minota itari myinshi ni Zaburi ya 91. Iyi Zaburi abantu benshi barayizi. Iyi Zaburi irimo amagambo meza Imana yayimpaye rero uyu munsi kugira ngo tuyivugeho, kubera ko Imana niko yabishimye. Kandi hari impamvu Imana yashimye ko tuvuga kuri iyi Zaburi ya 91. Hari icyo Imana ishaka kutubwira kandi nabikunze, nayisomye numva ndayikunze, numvize igihe, numva irimo ubutunzi bwinshi. Reka tuyisome mu izina rya Yesu. Zaburi ya 91. Uba mu rwihisho rw'isumba byose, azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti, uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira. Kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura. Azakubundikiza amoya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we ni ingabo
n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abantu igihumbi bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo by'abanyabyaha, kuko ari wowe buhungiro bwanjye, Uwiteka, wagize isumba byose ubuturo. Nuko nta kibi kizakuzaho, kandi nta cyago kizegera ihema ryawe, kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose. Bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Uzakandagira intare n'impoma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka, kuko yankunze akaramata, icyo nzamukiriza. Nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana na we mu makuba no mu byago. Nzamukiza muhe icyubahiro, nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye. Amena. Amen. Iyi ni Zaburi ya 91 irimo amagambo akomeye, kandi irimo amagambo asubizamo abantu ibyiringiro. Iyi ni Zaburi yururutse imitima ivuga ngo uwaba ubwihisho bw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Imana ishimwe. Abiringiye Uwiteka bari mu rwihisho, bafite ubwihisho, kandi ngo bazahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ishobora byose, Imana ishimwe. Ngo ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira, kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi, na mugiga irimbura. Azakumundikiza amoya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we n'ingabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro kizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Turi mu bihe bigoye, ibihe abantu benshi bafite ubwoba, ibihe harimo icyago, ariko ijambo ry'Imana uyu munsi rije riduhumuriza ko dufite ubwihisho, dufite aho duhungira tugakira, dufite Imana ishobora byose, dufite Imana isumba byose, dufite Imana itegeka byose bikayumvira, dufite Imana icecekesha ibiteye ubwoba bigaceceka. Mena. Imana idufashe cyane. Bene Data, iri ni ijambo rije kudukomeza, iri ni ijambo rije kutwereka ko dufite ubuhungiro. Dufite ubuhungiro, dufite guhungira mu Mana tugakira, dufite kwiringira Imana tugakira, tugatabarwa. Imana yacu iratabara uko yari iri, niko izahora. Ni Imana itabara, ni Imana ikiza. Imana idufashe cyane. Ni Imana izi kureba ibintu byose ikabigenzura, izi kureba abayiringira, izi kureba abayitakira, izi kureba abayitabaza, izi kureba abayihungiraho, izi kureba abayihishamo, izi kureba abayifitemo ibyiringiro. Imana irabibona. Imana yashimwe. Iri jambo ni iritubwira ngo tugire ibyiringiro mu Mana, tuyikomezeho, tuyihungireho, tuyihishemo. Iri jambo riratubwira ngo twihishe mu Mana, kubera ko nta ahandi twakwihisha ngo bikunde. Mu Mana honyine niho hari ubutabazi, niho hari ubwihisho.
yacu ishimwe kubera ko ni Imana ikiza, Imana yacu irakiza, Imana yacu iratabara, igahagarika ibyorezo, ikabikumira, igakiza abarwayi, ikarinda abayo. Bene Data, iri jambo rikadushishikariza kwihisha mu Mana. Imana itugire neza. Ngo igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa umugiga igenda mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Ibyo byose biriho. Ibiteye ubwoba si uko bitariho, ibihimbura abantu si uko bitariho, biriho. Satani ntabwo yicaye, nawe arakora, ntaruhuka, ntaryama, ntasinzira, nshaka kurimbura abantu. Ngo niyo cyamuzanye kwica, kurimbura, ni nko murimo wa Satani, ntabwo yicaye. Ariko Imana ishimwe ko ari yo buhungiro bwacu. Imana ishimwe niyo duhungiramo iyo migambi ya Satani yose, tukagenda tukihisha mu Mana, Satani ntatubone. Imana ishimwe dufite ubuhungiro, dufite ubwihisho. Ntimugire ubwoba, Imana itugirire neza. Ngo abantu igihumbi bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Iri ni ijambo tuzi cyane, ni ijambo umuntu wese azi, ni ijambo umuntu yumvise. Bantu inzovu bazagwa iruhande rwawe, we ntibizakugeraho. Kubera iki? Kubera ko wihishe mu Mana. Ibyo ni ibanga, kwihisha mu Mana, kugira ibyiringiro mu Mana. Kubera ko Satani yaje kwica no kurimbura, niko kazi ke. Ariko bene Data, duhungire mu Mana, kubera ko tuzi neza, tudashidikanya ko Imana twiringiye irusha Satani imbaraga. Ibyo turabihamya, turabizi, twarabibonye. Imana imurusha imbaraga. Mena, duhungire mu Mana, Imana yacu irakomeye. Ngo uzabirebesha amaso yawe gusa, ubona ibihembo by'abanyabyaha. Imana itugirire neza. Abiringira Uwiteka barakomeye, abihisha mu Uwiteka muhumure. Ngo kuko ari wowe buhungiro bwanjye, Uwiteka wagize isumba byose ubuturo. Nuko nta kibi kizakuzaho, kandi ntacyagukizegera ihema ryawe, kubera ko wagize Uwiteka ubuturo. Mena, kubera ko wiringira Imana, kubera ko ukiranuka, kubera ko wirinda ibyaha, kubera ko wumvira ijambo ry'Imana, wagize Uwiteka ubuturo, nta cyago kizegera ihema ryawe. Iri ni ijambo ry'Imana ribivuga, ni ijambo ry'Imana ribivuga. Imana itugirire neza. Ngo kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose. Dufite abamarayika barinzi baturinda amanywa n'ijoro, dufite abamarayika baturinda, baturwanirira, bahanganye na Satani, bahanganye n'imyuka bibi, bahanganye n'abadayimoni baduhiga. Dufite abamarayika baturinda, batureberera. Bene Data, twebwe turi abantu, kandi urugamba ruturiho ni mu buryo bw'umwuka. Mu buryo bw'umwuka hari urugamba, ni nayo mpamvu intwaro turwanisha ni intwaro z'umwuka. Turwanisha gusenga mu buryo bw'umwuka, turwana n'imyuka mibi tutareba, turwana na Satani tutabona, intambara ze. Ariko Imana ishimwe, urugamba ruri mu mwuka.
kujya gusenga gusenga no gukiranuka no kubaha imana no kwiringira imana ariko hari abamarayika noneho baza kuritere bakarwana bari mu mwuka nk'uko abadayimoni baba baza mu buryo bw'umwuka kuturwanya bahura n'abamarayika b'imana bakabarwanya bakabatsinda imana ishimwe ngo kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose aharashimishije dufite abamarayika baturwanirira uburyo bw'umwuka baturwanirira intambara nyinshi bakazitsindira iyo zitaratugeraho ibyo kwishimira ngo bazakuramira mu maboko yabo udakubita ikirenge ku ibuye mana ishimwe uzakandagira intare n'impomba uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka imbaraga z'imana imbaraga z'imana ngo kuko yakunze akaramata nicyo nzamukiriza nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye mana ishimwe kuko yakunze akaramata nicyo nzamukiriza mana ishimwe mana idufashe kuko yakunze akaramata nicyo nzamukiriza nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye bantu mwamenye imana mujye munezerwa mwishime bantu mukunda imana imana namwe irabakunda dukunda imana karamata ahandi ijambo ry'imana rikavuga ngo kuko wanze ubugome bw'iyi si nicyo nzagukiriza kuko wambereye inkora mutima nanjye nzagushyira hejuru bene data tubikora mutima z'imana imana tuyikunda karamata kubera ko idufitiye ibyiza byinshi ifite abamarayika bo kuturinda ifite abamarayika bo kuturwanirira dukunde imana tuyubahe imana idufashe ngo azanyambaza nanjye mwitabe nzabana nawe mu makuba no mu byago haleluya iyi ni imana ikomeye turayambaza ikatwitaba ngo izabana natwe mu makuba no mu byago imana idufashe iyi ni imana yo kwiringirwa imana yo gukorera imana yo kubaha imana yo gukunda ni imana yo kwamamaza gukomera kwayo ni imana ivuga bikaba yategeka bigakomera imana itivuguruza imana itareba nk'uko abantu bareba imana ikunda abayikunda kandi abayishaka mu mwete bakayibona imana irahambaye imana idukiza mu byago no mu makuba imana itatureka imana itadutererana iyi mana niyo kwikomezaho iri jambo rero ritubwira ngo twikomeze ku mana tuyimenye dushishikarire kuyimenya no kumenya ibyo ishaka no kumenya ibyo ikunda icyo ari cyo kidushishikaza kugira ngo nayo giturengera kandi dukeneye kurengerwa n'imana bene data turi mu gihe dukeneye imana cyane kuturengera bene data bantu bava mu byo bibwira bantu bava mu midamararo abantu bashaka imana iki ni cyo gihe cyo gushaka imana iki ni cyo gihe cyo kwiringira imana iki ni gihe cyo kuyambaza ni igihe cyo kwitabaza ni igihe cyo kwiringira imbaraga zayo ni igihe cyo kwiringira ubushobozi igira iki ni cyo gihe imana itabara imana iturengera mu bikomeye mu byago no mu makuba bene data imana iratabara muhumure tuyikomezeho imana mena imana yacu ni nziza nzamukiza mu icyubahiro nzamuhaza uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye haleluya
Imana irakomeye, Imana ni nziza, iduha amasezerano meza. Bantu mukunda Imana, ntwara mutima z'Imana, mukomere. Imana icyo yitura abayikunda, abayishaka, abayikorera, ibaha icyubahiro, ikabahaza uburame. Hanahakunze cyane, ikabereka agakiza kayo. Imana ibitwereka agakiza kayo, tukabibona. Imana dufite ibihamya bifatika by'uko yagiye itwereka agakiza kayo. Mwene Data wakijijwe, mwene Data uzi Imana, ukunda Imana, mwene Data usenga, mwene Data ushishikarira gukiranuka, mwene Data ushishikarira ijambo ry'Imana no kurishyira mu bikorwa. Imana uzi agakiza kayo. Hari aho mwahuriye urabibona, hari aho yagutabaye urabizi. Ubuhamya ni burebure, umuntu wese yavuga akavuga aho yahuriye nayo, akavuga uburyo yamutabaye, akavuga uburyo yamurengeye. Na n'uyu munsi rero aracyabikora. Imana ishimwe. Ntabwo ihinduka. Iyatubaye kiriya gihe izakomeza iturokore. Imana ishimwe. Hari abantu benshi Imana yagiye ikura mu rupfu. Ubuhamya burahari. Hari abantu Imana yagiye irengera. Hari abantu Imana yagiye ikura ku gisasiro cy'uburwayi bimeze nabi, baganga bashobewe. Imana idufashe cyane. Hari abantu Imana yagiye igaburira bigeze kuri finali, inzara yabishe. Hari abo Imana yambitse. Ubuhamya burahari, ibifatika birahari. Hari abo Imana yatabaye. Hari abo yahaye abana bari bakeneye, hari abo yahaye abafasha bari bakeneye. Imana tabara, Imana tuyikomezeho no mu bihe bisa nk'ibi. Igihe hamwe na hamwe haremerwe n'icyorezo cya Covid, Imana ntaho yagiye. Imana irahari, Imana iratabara. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza. Hari abamarayika bo kurinda ubwoko bw'Imana, hari abamarayika bo gutabara, hari abamarayika bazi kurwana urugamba, hari abamarayika barwana intambara, bakaturwana nizo tutazi, nizo tutareba. Bene Data, nagira ngo mbabwire ngo urugamba turwana rurakomeye, ruri mu buryo bw'umwuka. Ariyo mpamvu intwaro zacu ntabwo ari izi zisanzwe, oya, mu buryo bw'umwuka. Turi kurwana n'imyuka mibi ahantu ho mu kirere, tutazi iyo biva n'iyo bijya. Ariko hari abamarayika babizi neza, bisobanukiwe, babibona. Imana ishimwe, kandi barimo bararwana. Twikomeze ku Mana. Hari abamarayika bari kurwana, twikomeze ku Mana. Bene Data, Izaburi ya 91 rero ni Izaburi nziza itwereka ko tugomba kwihisha mu Mana. Uwiteka Nyiringabo akatubera ubwihisho, akatumunikiza amoya ye, akaduhisha mu mababa ye, bamarayika bakaturwanirira. Bene Data, Imana ibahe umugisha. Twikomeze ku Mana, twihishe mu Mana, dukomeze tuyiringire, dukore ibyo gukiranuka, dukore ibyo kuyishimisha, tugendere mu ijambo ryayo, nayo izaturinda. Yarirahiye, Imana yarirahiye, yivuze ibivuze. Yaravuze ngo abanshaka bazambona, ngo kuko mbereye inkoramutima, niyo mpamvu nanjye nzakurutisha abandi, niyo mpamvu uzaguha icyubahiro, kuko wankunze akaramata, ukanga ubugome bw'iyi si. Nicyo gituma nanjye nzagukiza mu byago no mu makuba. Twikomeze ku Mana, twihishe mu Mana yacu. Abamarayika barahari bo kuturwanirira, barahari ni benshi, barahari, barahari. Umugaragu w'Imana umwe yageze mu rugamba rukomeye. Umugaragu we wabwira ati, Mana we turashize. Ati, dore ingabo zitugose ni nyinshi, ziturwanye ni nyinshi. Undi aramubwira ati, Imana igukore ku maso, urebe twebwe noneho ingabo ziturwanye uko zimeze. Imana imukoze ku maso, aho ni impande ze. Hari amagare, amafarashi y'umuriro aturutse mu ijuru arimo abarwanirira,
cyubahiro n'ikimana. Ndashoje bene data, Izaburi ya 91 ni Izaburi dusaba kwihisha mu mana. Kwihisha mu mana, tukaba mu mana, tukagendera mu ijambo ry'Imana, ubundi urugamba ntabwo ari urwacu. Mose abwira Abayisraheli bageze ku nyanja itukura ati mwe mwicecekere gusa, rugamba ntabwo ari urwanyu, ubundi murebe agakiza k'Imana. Haleluya. Icyo dusabwa ni ukubaha Imana no kwihisha muri yo, ubundi urugamba ntabwo ari urwacu. Mwere data dusenge twikomeze ku Mana, ubundi urugamba ntabwo ari urwacu. Imana yiteguye kurwana kandi Imana yacu ntabwo igitsindwa. Imana ishimwe, Imana ibahe umugisha. Twikomeze ku Mana, dukomeze dusenge, ibindi Imana izabigenza neza. Amen. Reka dusenge. Mana turagushimye kuko umurwanyi uri Imana itabaraho ukomeye, uri Imana yohereza abamarayika benshi kuturwanirira, uri Imana iturwanya intambara nyinshi, izo tuzi n'izo tutazi, izo tureba n'izo tutareba. Mana izo zose uraturwanirira. Icyo dusabwa twe mwami ni ukwikomezaho, icyo dusabwa ni ukwihishamo, icyo dusabwa mwami ni ukuba muri wowe by'ukuri, ubundi urugamba ni urwawe. Urakoze rero mwami, ngaho tubere ubwihisho, twihishe mu mababa yawe, udutwikiriza amoya yawe Mana, imitima yacu yiyegereze cyane, tukubeho akaramata mwami, tukubere inkoramutima, ubundi nawe utabare. Urakoze rero kugiye gukora byose nk'Imana, tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.